باب كيف كان كلام رسول الله صلى الله عليه وسلم نمجانغو وتوبجيرا وبرجو تيمتو محمد صلى الله عليه وسلم يجاغا فوغا ايسي متوميا فوغا غاغوتي متوميا راشانو كاغا ايسي متومي جيتيو سهورا غافوغا ايسي متوميا فوغا غاما غامبا توبكا ايسي نيغوتي متومي سلاما يويا فوغا غا نيغوتا وانو عبيا تيراغا براتوبجيرا نغو عقد المصنف رحمه الله تعالى هذه الترجمة لبيان كيفية كلام رسول الله صلى الله عليه وسلم wandi tikitabo yanditsemo uyu muryango kugira ngo atwereke uburyo ki mutwe Muhammadin sallallahu alayhi wasallama yajaga vuga wa kad kana afsaha khalqa Allah wa a'dhabahum kalaman ngo mujye mutwe Muhammadin sallallahu alayhi wasallama ari mu bantu beza bavugaga n'isi cyangwa se bari afsaha cyangwa se bari barahishwemo mu bandi bafite imico myiza نقول لمن يقول إنك لعلى خلق عظيم تمي محمد صلى الله عليه وسلم وفيته يميتشو منيزة وأعذبهم كلاما تمي محمد صلى الله عليه وسلم نهامونو ومرشاقا كجراء ما قنبو ميزة أرجوه أبود في تفاوتي تيانغا سيبي تنبو كنينا ورسولي باتش واجاب قوان جيزة وكو بابا وكجا بابا جراء ما قنبو ونا ما قنبو ميزة ميتوم amagambo yamtume yari amagambo umuntu wese ayumvaga akaryoherwa niko mtume yavugaga mtume ntabwo yari afite amagambo ateranya abantu mtume ntabwo yavugaga ngo akomeritsa abantu la ariko hari abantu twebwe bavuga akomeritsa abandi ama wanawaudhi wenzao kuna mtu kuna yari munakubwira ati ngo ebantu uriya muntu yo mubonye ntinya yuko avuga kuko arankomeritsa arakiri mtume atugera yuko yari afite amagambo meza uburyo abantu bose iyo bayumvaga bumvaga banezerewe wa asra'ahum adaan tum muhammad sallallahu alaihi wasallam nawo abantu bose kuba yashira ubutabera hagati y'abantu cyangwa se kuzuza indagizo wa ahlahu mantiqa tum muhammad sallallahu alaihi wasallam niwagiraga amagambo afite logique na wundi munagiraga amagambo afite logique usibye tum muhammad sallallahu alaihi wasallam niki gihara abantu bavuga ati ngo uriya muntu yavuze ebantu twese turemera ariko nta muntu warushaga amagambo afite logique nka mutume Muhammad sallallahu alayhi wasallam hatta inna kalamahu la ya'khudhu bimajami'i alqulub wa yusbi alarwah gubaka tujaye ko kugeza ubwo iyo mutume Muhammad sallallahu alayhi wasallam iyo yavugaga ngo amagambo ye iyo yavugaga yakoraga ku mitima y'abantu ngo kugeza ubwo abantu bose bifuzaga yuko mutume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yakomeza kuvuga niyo yari amagambo y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa yashhadu lahu bidhalika a'da'uhu ngo kugeza ubwo ngo nabanzi b'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam nubwo bamwangaga ariko ngo iyo bumvaga amagambo ya mutume ngo bumvaga afite amagambo aryoheye cyangwa se amagambo yubaka ndo izi hadisi tuko tunasoma niyo magambo wundi hadisi n'amagambo y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam ese hari ikintu cyaba kiryo nk'izi hadisi za mutume Muhammad sallallahu alayhi wasallam la batu ya timtume yabaga afite amagambo meza afite amagambo yubaka umutima afite amagambo afite logique kurusha ayandi magambo yose ngo kugeza ubwo ngo abanzi be bazaga kumva mutume baragiraga bakagira gute bakanyurwa bijyanye n'amagambo y'Imana Muhammad صلى الله عليه وسلم وكان اذا تكلم تكلم بكلام مفصل مبين يوم تو محمد صلى الله عليه وسلم يفوغغا muri detail mutumena gavugaga mu cyamaki yajyaga gusobanura ikintu yaragisobanuraga akakivuga muri detail nta du shortcut cyangwa se natuyira duto ku buryo wabubiziranye na mugenzi wawe ariko abandi nibabyumvira mutume yavugaga mufassalan mubayyan yavugaga mu buryo buri tafsir cyangwa se mu buryo bugize gute mu buryo burambuye ya'udul aadu laysa bihadhin musri'in la yahfaz mutume muhammad sallallahu alayhi wasallam yavugaga nk'akasuku hakuwa anasema kama kasuku la harawana vuga nk'akasuku hapana
bitume yavugaga polepole abantu bagayifaze batubyara yuko ngo kugeza ubwo abantu bicaraga muri majlis inwe imana muhammadin sallallahu alayhi wasallam nta bantu basohokagamo usibye yuko bahifazaga amagambo inwe imana muhammadin sallallahu alayhi wasallam ولا منقطع تخلله السكوتات بين افراد الكلام نحب متي محمد صلى الله عليه وسلم يفوغا ngo magamba genda chikagurikamo cyangwa se ngo avuje genda didimana kuna watu wanasema agategwa mtume na agategwa nani ubwo ajya agadidimanga la mtume yavugaga magambo ari ku murongo amagambo ari muri detail amagambo meza yubaka imitima y'abandi bayumva kugeza ubwo nabanzi be yo bayumvaga bumvaga ari amagambo yo agize gute aryoheye amatwi niko kuno mtume muhammadin sallallahu alayhi wasallam yavugaga bal hadiyuhu fihi akmal al hadi قالت عائشة رضي الله عنها ما كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يسرد سردكم هذا عائشة تنقسم لحديث عائشة رضي الله عنها أتوات قمتم محمد صلى الله عليه وسلم نابقو يجاق فوقا هكون نبقى مفوقا جاوي اندي ميتاما سلينج وقسانقو منارفوقا سلينج بازرا نيونا مجنزيوي ورأيبو نتجين دي غيري كوري كاري kawuzimenye ibyo ariko byira ariko mutume ntabwo yavugaga gutya mutume yavugaga amagambo akumvikana yemwe bantu murusheho gutinya imana kubera yuko umuriro wa jahanamu urababaza niyo ari amagambo ya mutume muhammadin sallallahu alayhi wasallam walakin kana yatakallamu bikalamin bayinin faslin mutume muhammadin sallallahu alayhi wasallam yavugaga amagambo muri detaye asobanutse yahfazuhu man jalasa ilayhi gukugeza ubwo ngo babandi baba bari kumwe na mutume muhasalama bajyaga bahifazi amagambo ya mutume wa kana kathiran ma yu'idu alkalama thalathan liyu'qala anhu ngo batugira yuko ngo mutume muhammadin sallama yavugaga rimwe abantu bagahita basobanukirwa icyo mutume muhammadin sallallahu alayhi wasallama yari agamije ngo ariko iyo byabaga ngombwa mutume muhammadin sallallahu alayhi wasallama yasubiragamo amagambo inshuro eshatu kugira ngo arusheho gusobanuka no kugira ngo abantu arusheho kugira gute kuyashyira mu bwenge muzarebe akenshi iyo umuntu ashaka yuko ikintu cyumvikana cyangwa se ashaka yuko ikintu watu wakizingatiye cyangwa se bakigumana agisubiramo inshuro nyinshi byaje no muri hadisi inwe imana muhammadin sallallahu alayhi wasallam ya abi bakrata radiyallahu anhu atubwiye ko anna nabiy sallallahu alayhi wasallam qala ألا أنبئكم بأكبر الكبائر فقلنا بلى يا رسول الله الإشراك بالله وعقوق الوالدين وكان متكئا فجلس فقال ألا وقول الزور وشهادة الزور فما زال يكررها حتى قلنا ليته سكتا رواه البخاري muri hadisi ya Abi Bakrata aratubwira ati ngo rimwe ngo twari turi kumwe n'Imana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam mtume aratubwira ati ngo ala unabbi'ukum bi akbari al-kaba'ir ngo ese ngo mbabyire bimwe mu byaha bikuru twarabibonye akbaru al-kaba'ir cyangwa twarabibonye masomo atambutse yuko ibyaha bikuru ni kullu dhambi cyangwa se ni icyaha cyose hatama Allahu subhanahu wa ta'ala bil'ani Allah subhanahu wa ta'ala yasoje cyangwa se sezeranije abantu kuba bafite iki imivumo au adhabin cyangwa se ibihano au ghadabin cyangwa se kuba bakaribwa n'Imana subhanahu wa ta'ala cyangwa se kuba bafite imivumo y'Imana subhanahu wa ta'ala ibi byaha byose byaje Imana ivuga tuza bikora zajya mu muriro cyangwa se uzabikora afite umuvumo w'Imana subhanahu wa ta'ala cyangwa se uzabikora afite uburakari bw'Imana subhanahu wa ta'ala byitwa ibyaha bikuru bihambaye mtume abasahaba bambye ati ya rasulullah tubyira ibyo byaha bikuru qala al ishraku billah mtume avuga ati mu byaha bikuru harimo kubangikanya iki Imana subhanahu wa ta'ala muri ayima bati innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'wahu annar Allah subhanahu wa ta'ala tibabandi babangikanye Imana subhanahu wa ta'ala abo ngabo Imana subhanahu wa ta'ala haramishije cyangwa se azirije kuba bakwinjira mu ijuru kandi ubuturo bwabo ni he ni muri twabonye yuko ibya bikuru Imana isezeranye abantu kuba bazajya muriro
ahanga tujya ishiraku dalili twatanze nuko imana yavuze ati ba bandi bazarinka imana subhanahu wa ta'ala bazajya mu muriro mutuma byiki kindi cyacya kabiri gikora byate mukuku walidaini kutubaha ababyeyi cyangwa se kubahuka ababyeyi amakuzara wazazi gusuzugura ababyeyi mutuma yavuze ati ntabwo bazinjira mu ijuru babandi basuzugura ababyeyi no mu yindi hadisi mutuma yavuga ati khasira ana khasara wa wundi uzaba ufite umubyeyi ariko akava hano ku isi atabonye magufira mu yindi hadisi itari sahihi ariko ifite maana iri sahihi mutuma yavuga ati aljannatu tahta aqdamu alummahat ijuru riri munsi y'amaguru y'ababyeyi ariko iyi hadisi ntabwo ari sahihi ariko maana cyangwa se ubusobanuro bwa hadisi bufite maana cyangwa se buri logiki ababyeyi nibo ntandaro yacu yo kuba twaba hano ku isi mutuma yavuga ati ijuru riri munsi y'ababyeyi bivuga ati yanga kuvuga ngo riri munsi navuga ati riri munsi y'amaguru hari akavido nigeze kubona k'abavandimwe bacu bo muri Tanzania basoni hadisi bavuga ati ngo mutume Hassan ngo ashishikarije abasilamu ngo kuba bajya munsi y'amaguru y'abagore ariko iyi ntabwo ariyo mana twabonye yuko mutume yavugaga ibintu bifite logiki ariko intandaro ye hadisi kuvuga ati ngo ijuru riri munsi y'amaguru y'ababyeyi ni ukugaragaza yuko kugira ngo tubone twebwe ijuru nuko tugomba kubona radhi z'ababyeyi nuko tugomba kubona radhi z'ababyeyi Naam, toka kandi azamutendelea baada ya dhani inshallah.